Apofia, Apofia, Karame. nzanira amazi mpe papa wawe umuti, dore amasaha yageze. Papa Gervais, ego kuba umuti dore burije. Mama, akira amazi kandi ubwire papa areke guhangayikira amafaranga. Imbaraga zishyire mu gukira. N'ubundi papa ararembye. Abana bose ninjye bahanze amaso ngo bazige. Mama nawe arahangayitse. Ubu se koko n'iki cyorezo cya corona cyateye, na bya birakanabona agasinya ibibona? Ndabigira nte koko? Ariko twa dufaranga nabitse harya, ubu tugeze kurangahera 75. Si menshi ariko buriya hari icyo yafasha. Ndagisha inama mama, ndebe icyo twakora rwose. Mama, ufite akanya se ngo tujye inama? Yewe, reka mbwira Apofi. Apofi, nimuze atubwire. Ngaho Gervais, tubwire vadora amasaha yo guteka aregereje. Mama, ndakumva. Maze iminsi ntekereza uburyo twakwitwara muri ibi bihe bitoroshye. Dore aho najyaga nkora ibiraka hose babaye bafunze. Sekabine niwe wenyine ugikora. Ariko nawe sinibaza ko afite ibiraka yampa byadutunga. None se ubwo biragenda bite? Natekereje mbona twareba icyo duhinga ndetse tukorora, ku buryo mu minsi iri imbere tutazabura ibyo kurya. Kuse mwana wa, tuzahinga iki? Tuzorozwa nande? Mama, wihangayika wowe. Navuganye na goronoma anyemerera ko yambonera imbuto nziza twatera. Ikindi kandi nabwiwe na Mariya mu minsi yabanjije guma mu rugo, abakiriya babo babasabaga inkwavu kurusha izindi nyama. Natekereje ko twagura inkwavu nk'ebyiri tukazorora. Kandi koko muzi ukuntu inkwavu zororoka? Ariko none se Gervais, ndakumva mama. Amashuri yawe uzabifatanya gute? Njye ndashaka imbuto n'izo nkwavu, ubundi Apofi ndabigushinga uzabikurikirane. Dore mama bafite byinshi bitamworoheye. Uzigisha Mugisha na Muteteri nabo bazajya bagufasha, bagomba no kumenya ubwenge rega. Ibyo ni byo, naho njye ndajya kureba Sekabindi ndebe ko hari akazi yama. Hanyuma rero umushoferi naza mumpamagare dupakurura iyo modoka. Iyo ni nde se kandi? Halo? Mwiriwe boss? Mwiriwe sha? Sameza ate? Yewe, ni buke buke. Ejo narinzi ko manyura mbona burije ye. Ariko rero na Mukarugema ngira inama ko gusura umuntu urwaye kandi akuze muri iyi minsi atari byiza, cyane cyane nkanjye wirirwa hano mura n'abantu benshi. Yewe, ahubwo boss, ntabatindiye. Nagira ngo nze ndebe ko nta kiraka gihari mwama. Hari hashize igihe pe. Wa mwana we se, ntubona ibihe turimo? Ntago nyitanga ibiraka nka mbere. Birumvikana, ariko sinabura icyo nabafasha. Nshobora kubafasha nkimura amadosiye yose mufite ku mpapuro nkayashyira muri mudasobwa. Dore ko ikoranabuhanga ryoroheje ibintu, kandi ndabyumva ko nta bakiriya. Ntabwo nabasaba kumemba, ahubwo mwanyemerera kujya nkoresha mudasobwa nkihugura mu gihe ndangije akazi. Icyo gihe nakora ubumenyi bwamfasha no mu minsi iri imbere. Ubwo ndangije gushyira dosiye za bose muri mudasobwa, nangereka noneho niga ibyanjye. Mudasobwa ngomba kuyibyaza umusaruro rwose. Kubyamera pe, kubyamera kose. Gervais, uri mu biki ko wivugisha? Amahe? Ibyo ni iki? Uraseka sha wowe. Ndabona ufite mudasobwa itaba. Igikarito koko Gervais? Ngomba no guhita byandika hano kugikarito. None se ko wicaye imbere yayo igikarito uragikoresha iki? Ndeka mwana, abana abo mumbyeyi ntimuzi ubuzima kweri. Sha, ubu se ko ndi butahe mudasobwa yaso ndayitahana. Iyi ni keyboard nikoreye nzajya nitorezaho ndi mu rugo. Urayibona? Iyi ngiyi rwose mu minsi mike nzaba ncapa mu masogonda. Kandi wowe wirirwa wabona wandika ijambo rimwe mu munota utazi n'ibindi ushobora gukora. Sikibintu uvuga nibyo Gervais? None se ibi byose wanditse ku ruhande nibyo wakoresha mudasobwa? Ese ko njyewe nzi delete nayita gusa mani? Tekereza ntabwo uzajya unyigisha nanjye. Nta kibazo rwose, byajya binamfasha kugenzura ko nabifashe. Wowe uzajya uza saa cyenda, mba ndangije akazi ubundi ngusubiriremo ibyo nize mbere y'uko ntangira ibindi. Aha, nzagenza rwose. Experts says the risk of further lockdown is moderated to high.
Nikusha, usigaye bivugisha mu ruzungu rero? Ariko ye, bose, erega mba nitoza kuvuga icyongereza. Eh, tuba twarakize mu ishuri ariko biragorana kukivuga. Aya na makuru ya BBC nsubiramo ngo ndebe ko nange nazavuga icyongereza kizima. Eh, uri umunyamwete rwose. Sikwara abana bo bumuntu abona nacyo bitaho. Aha. Shabiranejeje kubona umusoro nkana nawe afite umurava rwose wo kwiteza. Murakoze boss. Nubwo nabona uko ngo yemba rero, ndagufasha rwose kugira ngo imbaraga zawe zibyaze umusaruro udahangayitse. Wumva se? Ndabashimiye rwose boss. Ndabizi ko se amaze iminsi adakora. Ndaza kubyitaho. Ese mwari mwishyura mitiweli? Turi nicyo gihe cyo kwishyura rwose cyara. Sinkubeshye pe. Dutegereje imboga twateye ko zera ngo tuzijyane ku isoko. Tugize Imana cyakora. Icyorezo cya corona kigashira. Twari tugafungura. Twagurisha n'inkwavu tumaze iminsi tworora tukabona amafaranga. Oya. Reka nze nkwereke. Akira aya mafaranga. Amafaranga boss. Ejo mbere yo kuza hano uzagende wishyure mitiweli. Ya. Urumva? Mukize neza boss. Ndakeka amafoto mu yafite. Boss, murakoze. Umva, ntacyo nakwitura. Ariko Imana yo mwijuru iguha umugisha pe. Rwose. Yewe, uyu musore rwose ni igitangaza. Mihigo ndaza kumubaza ibyo yirirwamo. Yes, sir. I look into it and get back at you right away. Thank you, sir. Jerife. Mbego kuno sa neza. Nari nakuyobewe neza neza naho waburiye mbese. Muraho. Ibi byose mbikesha mwebwe rega. Burya cya gihe dukorana. Naje kubona itangazo rya banki rishaka abakozi. Nsaba akazi. Ibizamini byose byaba ibyo kwandika cyangwa kuvuga mbikora neza. Iyo ntaza kwitoza akazi rero cya gihe sinari kubona uburambe ngo niyungure n'ubumenyi. Ndabashimira cyane pe. Yego sha, nuko rwose.